ngatana namaganya urumwami w'amahoro uberewe no gushimwa uri kibaya cy'umunezero wuzuye aho natuye ngatana namaganya namenye ngahinduka umutsinzi uwampa ijambo ku ngoma y'ijuru watinze kujanajana isi nzahora mwirata uberewe no gushimwa urumwami w'amahoro uberewe no gushimwa uri kibaya cy'umunezero wuzuye aho natuye ngatana namaganya jambo wowe usumba byose uri indirimbo ndirimbanije abo ndangamiye ijuru jambo wowe usumba byose uri indirimbo ndirimbanije abo ndangamiye ni wowe nahisemo amigo ngo nkwisegure cyiza kizumbereye byose ni wowe wowe nahisemo ngo amigo nkwisegure cyiza kizumbereye byose urumwami w'amahoro wuzuye imbabazi uberewe no uri gushimwa Imana ikiranuka uri kibaya cy'umunezero wuzuye aho natuye ngatana namaganya ni wowe wowe nahisemo ngo nkwisegure cyiza kizumbereye byose ni wowe wowe nahisemo ngo nkwisegure kizumbereye byose Hallelujah. Hallelujah. Amen. zogeza ishimwe ryawe mana yanjye nzavuga gukomera kwawe umutima wanjye ntuzatuza guhimbaza izina ryawe ibihe byose zogeza ishimwe ryawe mana yanjye nzavuga gukomera kwawe umutima wanjye ntuzatuza guhimbaza izina ryawe ibihe byose igihe agahinda kari kuzuye umutima amarira menshi atemba ku maso Imbere yanjye nta byiringiro nabyo wankuye mu marira mu munezero igihe agahinda kari
agahinda n'umubabaro mu mutima wanjye, umwijima uhinduka umucyo, none ndashima. Wahinduye amarira yanjye ibitwenge, uzuza indirimbo akanwa kanjye, ukuraho agahinda n'umubabaro mu mutima wanjye, umwijima uhinduka umucyo, none ndashima. Wahinduye amarira yanjye ibitwenge, uzuza indirimbo akanwa kanjye, ukuraho agahinda n'umubabaro mu mutima wanjye, umwijima uhinduka umucyo, none ndashima. Zongeza ishimwe ryawe Mana yanjye, zavuga gukomera kwawe, umutima wanjye tuza guhimbaza izina ryawe ibihe byose. Zongeza ishimwe ryawe Mana yanjye, zavuga gukomera kwawe, umutima wanjye tuza guhimbaza izina ryawe ibihe byose. Imbaraga z'umusaraba zaduhinduye abana b'Imana. Intimba n'imibabaro yacu byarangiriye igorogota, kuko yantaye yayumva igishitsi cya Dawidi yaranesheje. Imbaraga z'umusaraba zaduhinduye abana b'Imana. Intimba n'imibabaro
Ijambe
Imana ishimwe ko yatwiteguriye umudugudu uruta iyi gakondo kuba nziza. Cyo gituma ngo batigeze bakumbura kuba muri iyi ngiyi kuko batumbiraga umudugudu. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Hallelujah. tunezerwe twishimire Uwiteka turirimbe icyubahiro cye tuvugirize impundu kunesha kwe tuvugirize impundu kunesha kwe tunezerwe twishimire Uwiteka turirimbe icyubahiro cye tuvugirize impundu kunesha kwe Hey! Hallelujah. Wagambiriye kera uratubatse turubakitse we uyu mubabaro twinjije mu mahoro uratubatse turubakitse we uyu mubabaro twinjije mu mahoro uratubatse turubakitse we uyu mubabaro twinjije mu mahoro none tunezerwe twishimire Uwiteka turirimbe icyubahiro cye tuvugirize impundu kunesha kwe tuvugirize impundu kunesha kwe Ego. Hallelujah. twariho tudafite ibyiringiro intimba zirenze imbibi z'imitima ijoro n'amanywa byari kimwe none Imana uratuzahuye tubayeho twariho tudafite ibyiringiro intimba zirenze imbibi z'imitima ijoro n'amanywa byari kimwe Ego. Hallelujah. twariho tudafite ibyiringiro intimba zirenze imbibi z'imitima ijoro n'amanywa byari kimwe none Imana uratuzahuye tubayeho twariho tudafite ibyiringiro intimba zirenze imbibi z'imitima ijoro n'amanywa byari kimwe none Imana uratuzahuye tubayeho twariho tudafite ibyiringiro intimba zirenze imbibi z'imitima ijoro n'amanywa byari kimwe none
umugisha tuvubiwe nk'imvura Oh, tunezerwe, tunezerwe twishimire uwiteka turirimbe icyubahiro cye tuvugirize impundu kunesha kwe, kunesha kwe tuvugirize impundu, tuvugirize impundu tuvugirize impundu, kunesha kwe tuvugirize impundu kunesha kwe. Hallelujah. hanyuma dukomeze gahunda mugaruke gatoya twariho tudafite imana rurema niba mwaje gusenga mujye mukurikirana ubutumwa burimo Yesu ashimwe haleluya umunota umwe utarenze cyangwa amasegonda mugasubira dore twariho tudafite ibyiringiro, Intimba zirenze imbibi z'imitima ijoro n'amanywa byari kimwe none Imana tuzahuye tubayeho dore twariho tudafite ibyiringiro intimba zirenze imbibi z'imitima ijoro Banura tuzahuye tubayeho tudafite ibyiringiro intimba zirenze imbibi z'imitima ijoro n'amanywa byari kimwe none Imana tuzahuye tubayeho tunezerwe, tunezerwe twishimire uwiteka turirimbe icyubahiro cye tuvugirize impundu kunesha kwe tuvugirize impundu kunesha kwe. Hallelujah. reka dukomere imana amashyi kubw'indirimbo zirimbirwa imana yacu twariho tudafite imana rurema twariho reka no kuvuga menshi ariko twariho tudafite agaciro imana itanga agaciro twariho twarabuze kivugira ariko tubona imana iratuvugira. Haleluya. hariho arimbye ngo mu ijuru imbere y'Imana aravuga ngo ufite umuntu ugira gute umvugira aravuga ngo ni umukuru w'abatambyi aravuga ngo ubwamvugira rwose nta mwanzi wagira gute wamunyirukanaho nimuhumure abera tuzataha ririmbye nyinshi ariko muri makeya Imana ibaho umugisha tugiye kwegera umwanya wo gushima Imana abadiyakoni badufashe hanyuma tugiye gushima Imana ariko reka sabe Gakumba abadiyakoni baraba bitunganya na korali Besareli igira hano hino kugira ngo dufashe uwo mwanya wo kuririmbira Imana hanyuma dutanga amaturo yo gushima Imana dusabe mwarimu Gakumba bamudufashirize igira hano hino aradusuhuza narangiza nawasenge Besareli mutebuke muze mukorera Imana hanyuma Uwiteka azabahembe namwe n'indirimbo imwe nkuko gahunda zacu ziba zimeze. Tunezerwe twishimire Uwiteka indahiro cye tuvugirize impundu kunesha kwe tuvugirize impundu kunesha kwe. Murakoze cyane murakoze cyane. Haleluya. Reka mbasuhuze mu izina rya Yesu. Haleluya. Nari mbakumbuye ngeze umugisha wo kongera kubasuhuza. Reka dusenge Imana. Mana isumba byose, Mana nyirisi n'ijuru turaguhimbaje. Tuguhaye icyubahiro kuko uragikwiriye mu isi yose. Turagushimira ko waduhaye Yesu kandi aza kuducungura. Yatuguze igiciro cyinshi turagushimiye. Uyu ni umwanya mwiza wo gukomeza kwibuka
imirimo ikomeye wakoreye ubugingo bwacu, wakoreye imibiri yacu, wakoze mu buryo bw'umwuka, uratwegereza Imana. N'uyu mwanya dukomeje kuzamura amashimwe, guhimbaza Mwami. Abaguhimbaza mu ndirimbo, ariko imitima myinshi yibutse ko wabarinze indwara, wabakijije urupfu rukomeye. N'uyu munsi uracyabakiza. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimiye Mwami Imana, abo watunze, abo warihiriye imyenda, turagushimiye. Ntabwo twabona uko tubirondora, ariko akira ishimwe. Ndetse imitima yose igiye guhimbaza no kugushimira, bagutura amaturo y'ishimwe. Turabasabiye kugira ngo ayo maturo ave mu mitima ihimbaza, ayo maturo ave mu mitima ishima, ave mu mitima inyuzwe. Icyubahiro n'ubutware no guhimbazwa bikomeze bibyawe iteka ryose, mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu, amen. Iminsi yo kubaho kwawe Imana ifite mu kiganza, isi ibwira kukugirira ejo hazaza habe heza cyane. Iminsi yo kubaho kwawe Imana ifite mu kiganza, izibyo ibwira kutugirira ejo hazaza habe heza cyane. Iminsi yo kubaho kwawe Imana ifite mu kiganza, izibyo ibwira kutugirira ejo hazaza habe heza cyane. ijya kundema nawe yabanje kubaza, yabikoze nk'uko ibishaka, kuko yari yaragambiriye. Igihe nari mu nda ya mama nawe aruzi imibereho yanjye, uko nzabaho byari ibanga ry'Uwiteka Imana ihoraho. Iminsi yo kubaho kwawe Imana ifite mu kiganza, izibyo ibwira kutugirira ejo hazaza habe heza cyane. Ishyiraho n'umunsi wo gupfa, yandemeye igihe cyo kubiba, ishyiraho igihe cy'isarura. Iyo ubuzima bukunaniye, inshuti nazo zigushizeho, umurima nikura ku cyavu, ikicaranya n'abakomeye. Iminsi yo kubaho kwawe Imana ifite mu kiganza, izibyo ibwira kutugirira ejo hazaza habe heza cyane. Amen. Mikoro nazo ziradutenguha. Haleluya. Amen. Yesu abaho umugisha, abatunganya ibyuma ntabwo biba byoroshye. Hari igihe ngira ngo bihora bivuga, ariko bisaba gukanda hano. Urumva rero ntabwo biba byoroshye. Yongera ashimwe. Korali Besareli kugira ngo itaririmba twibaza ko korali Rayono igomba kujya mu ivugabutumwa. Dufite haraka, reka tubasabe Rayono bahaguruke, hanyuma tubaye intashyo, hanyuma mwarimu n'ubundi tubugome azegere hino abasengere kugira ngo Imana ibane nabo. Aba bantu bafite urugendo rujya hariya Gikondo Karugira, nibyo Karugira, kandi natwe mu kanya turabatuje, nimuhumure ntago mugiye mwenyine, turi kumwe namwe. Imana ibaho umugisha. Muhaguruke iteraniro, muhaguruke dusengere korali Rayono kuko iserukiye itorero ryacu. Impamvu tubarekuye kare nuko mu kanya bagiye gufunga imihanda kubera isiganwa,
rero kugira ngo bataza kubura aho banyura uwo murimo ugapfa, niyo mpamvu mubihaye umugisha tubarekure. Mana ubane na Erayona mu izina rya Yesu, kandi na Pastor Safari uri kumwe nabo ndetse wagezeyo umurimo akora wo kwigisha ijambo ry'Imana. Umwuka wera akomeze amushoboze, natwe abasigaye gumane natwe, tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo, amen. Turasaba korara amahoro muhite mwicara muri no myanya kugira ngo mwigisha bize kumworohera. Murakoze cyane. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumanya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumanya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa ze yatoranyije, azitegekesha umwuka wera, azitegeka kutazava i Yerusalemu. Kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa ze yatoranyije, azitegekesha umwuka wera, azitegeka kutazava i Yerusalemu. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumanya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumanya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Mukanya nkako guhumbya yazamuwe mu ijuru, Yesu we bamureba, igicu kiramubakingiriza, subira mu cyumba cyo hejuru bakomeza gusenga. Mu minsi mike yababatizwa umwuka wera. Mukanya gatoya, mukanya nkako guhumbya yazamuwe mu ijuru, Yesu we bamureba, igicu nacyo kiramubakingiriza, basubira mu cyumba cyo hejuru maze bakomeza gusenga. Mu minsi mike yababatizwa umwuka wera. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumanya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumanya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza
wera utwuzuze utwuzuza umwuka wera itorero ryawe waronse dukeneye imbaraga z'umwuka wera utwuzuze utwuzuza umwuka wera ko wabikoze i Yerusalemu natwe dukeneye imbaraga z'umwuka wera utwuzuze utwuzuza umwuka wera abahungu n'abakobwa bahanure mu mbaraga z'umwuka wera utwuzuze utwuzuza umwuka wera iyerekwa ryawe mwami rikuye ku mwuka wawe wera utwuzuze utwuzuza umwuka wera abanyaremera natwe dukeneye kuyoborwa n'umwuka wera utwuzuze utwuzuza umwuka icyakora icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi kandi muzaba abagabo bo kumanya i Yerusalemu i Yudaya yose i Samariya i Samariya no kugeza kumpera rero icyakora icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumanya i Yerusalemu i Yudaya ndetse yose n'i Samariya i Samariya no kugeza kumpera rero icyakora icyakora muzahabwa imbaraga reka twongere imana amashyi. Samariya no kugeza ku mpera y'isi nibwo butumwa korali ifite uyu munsi. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. ko mutari kuvugara nabo mu magare bari kuvuga ubu mu kanya barimo gushyiramo imbaraga nyinshi. Ashimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Turayinezerewe muri iki gitondo, hanyuma tugiye kumva ijambo ry'Imana mu kanya gatoya, ariko ndagira ngo muri uyu mwanya duhaguruke dusabe worship team ize ibasuhuze. Nabibagiwe kandi ninjye ubayoboye, buriya bari kuzambwira batari ko iyoboye ntabwo twakira, kandi nyine abaririmbyi murabizi, mubizi se utabakiriye abari amahane akomeye, ariko barakijijwe baba bafite ukuri kwabo. Ndagira ngo rero badusuhuze, hanyuma namwe muhaguruka kandi mubikirize abakozi b'Imana, hanyuma turirimbe indirimbo ya 88 mu ndirimbo zo gushima Imana. 1 2 3 amen. Yesu abaho umugisha. Mufate ibitabo namwe kugira ngo dufatikanye iyo ndirimbo worship team ituyoboreyemo. Imana ibaho umugisha. Numva Yesu anyemeza ko muzi imbaraga, ngo njye musenga iteka ntacyo nzamuburana. Yanyishuriye yamyenda yose, yambabariye ibyaha atumanerate. yanyishuriye yamyenda yose, yambabariye ibyaha atumanerate. niba ufite imbaraga zihagije rwose zo gukiza abarembe, zigakiza umutima. Yanyishuriye
yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atumanira singira icyiza icyiza mbora nibesherejweho ubuntu bwawe gusa yezwa n'amaraso yesu yanyishyuriye yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atumanira yesu yanyishyuriye yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atumanira nasaga n'uwapfuye saga n'uwapfuye mu mutima wanjye maze Yesu aranzura kandi ni ungomeza yanyishyuriye yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atumanira yanyishyuriye yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atumanira imbere ya ya ntebe imbere ya ya ntebe nzahagararayo nzabanzanye iminyago yishyikirize Yesu yesu yanyishyuriye yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atumanira yesu yanyishyuriye yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atumanira perezida wa korali amahoro yigira hano hino hanyuma asengera umwigisha atambuka hanyuma nabyo ni byiza niba ufite imbaraga zihagije rwose zo gukiza ababembe zigakiza imitima yanyishuriye yanyishuriye amyenda yose yambabariye ibyaha atumanira mwami imana yacu mu izina rya Yesu tugushimiye ineza yawe n'imbabazi byawe. Muririmbyi arabivuze aravuga ngo numva Yesu ubwe ari we ubinyemeza ko mbuze imbaraga muri iyi si ya none aho turi kugenda, uko tubibamo, uko tugenda ukose. Mwami imana yacu hari igihe twiyumva ko imbaraga zishize, ariko umuririmbyi yarabiririmbye aravuga ngo nubona naniwe Kristo kandi ukabona ndimo ndibagirwa uzanyibutse. Tugushimiye yuko ijambo ryawe ari imbaraga, tugushimiye ko ijambo ryawe
mwami Imana ari amazi yongera kuza mu bugingo bwacu tukanywa maze tukongererwa imbaraga mu bugingo. Muririmbyi yavuze ngo uwo mwami yaravuze ngo ninumva nshizemo imbaraga ngo njye musenga iteka ntacyo nzamuburana. Kristo ntacyo twakuburana, mwami wacu ntacyo twakuburana. Imbere yawe niho tubonera amahoro, imbere yawe niho tubonera ineza, imbere yawe niho tubonera gukira kose, imbere yawe niho tubonera ibyiringiro. Mwami Imana yacu, mugaragu wawe agiye kuvuga ijambo ryawe, agiye kongera kutwibutsa icyo ijambo ryawe rivuga. Reka amatwi yacu yumve, kandi mwami Imana atari ukumva gusa, utwemerere Kristo dukore iby'iryo jambo. Imbaraga zawe nizibe hano hantu, mitima y'abana bawe mwami Imana iguturize, tubashe kumva icyo uvugana natwe. Duciye bugufi, izina ryawe rishyirwe hejuru, mu izina rya Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Yesu nashimwe. Haleluya. Nitwa Muneza Alphonse, nsengera i Nyarugenge. Suri gato nakerewe, hari impamvu zatumye nkererwa, hanyuma nazanye na madamu, reka haguruke abasuhuze. Tuganire ijambo ry'Imana, dusome muri Mika ibice 5 umurongo waho wa mbere. Mika ibice ni 5 umurongo wa mbere ku rupapuro rwa 859 mu isezerano rya kera. Dusome. Ariko wowe Betelehemu Efrata, uri mutoya mu bihumbi by'Ubuyuda, muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isiraheli, akansanga. Imirambagirire ye niyiteka uhereye kera kose. Imana ishimwe cyane. Ariko wowe Betelehemu Efrata, uri mutoya mu bihumbi by'Ubuyuda, muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isiraheli, akansanga. Imirambagirire ye niyiteka uhereye kera kose. Tuvuge nko ku bintu bitatu muri uno murongo. Icya mbere, ninde uvuga? Ninde uvuza no magambo? Arayababwira bande? Hanyuma yabageneye ubuhe butumwa? Haravuga Imana ivugiye mu kanwa k'umuhanuzi Mika. Abagenewe ubutumwa ni abatuye Ubuyuda i Betelehemu. Hanyuma ubutumwa bahabwa nuko aho ngaho ariho hazavukira uyu birivuze ko azaba umwami, agahindukira agasanga Imana, kandi mirambagirire niyiteka uhereye kera kose. Uyu ni Yesu uvugwa, birumvikana. Mu yandi magambo, mu bahanuzi dusanga mu isezerano rya kera batandukanye bavuze ku bya Mesiya cyangwa se Yesu umucunguzi w'isi, na Mika arimo. Ariko Mika by'umwihariko Imana yamunyujijemo ahantu Yesu agomba kuzavukira. Bamwe bavuga ko azavuka, Yesaya yaravuze ngo dore umwari azasama inda, ubisanga henshi. Ariko Mika we atanga precision, atanga icyerekezo cyaho Yesu agomba kuzavukira. Mu yandi magambo, Yesu agomba kuvukira i Betelehemu y'Ubuyuda. Hanyuma tugiye kuva mu isezerano rya kera tujye mu isezerano rishya, turebe koko igihe cyo kuvuka kwa Yesu niba yaravukiye i Betelehemu. Igisubizo ni yego, Yesu yavukiye i Betelehemu. Ariko se byanyuze mu zihe nzira cyangwa byagenze gute? Tujye muri Luka igice cya mbere. Luka igice cya mbere umurongo wa 26 dusome. Mu kwezi kwa gatandatu marayika Gabrieli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa i Nazareti, ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwa Yosefu wo mu nzu ya Dawidi,
izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yari ari, aramubwira ati, ni amahoro, uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Ariko we ahagarika umutima cyane w'iryo jambo, atekereza iyo ndamutse icyo ari cyo. Marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azitwa umwana w'Isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Hanyuma igihe kiragera cyo kugira ngo Imana isohoze isezerano ryayo, Yesu avukire mu isi nk'umucunguzi w'abantu. Bibiliya iratubwiye ngo mu kwezi kwa gatandatu, marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu wa hehe w'i Galilaya witwa i Nazareti. Aho niho marayika arasanze Mariya, amubwira iby'urugendo agiye gukora rwo gusama inda, akazabyara umwana, akamwita Yesu. Hanyuma iyo ufashe i Nazareti y'i Galilaya ukayigereranya n'i Betelehemu y'i Buyuda, harimo intera ingana nk'uko wava i Kigali ukajya i Huye mu majyepfo. Hanyuma ukibaza ngo Mariya uri Nazareti y'i Galilaya bizagenda gute kugira ngo ajye kubyarira i Betelehemu y'i Buyuda? Yesu ashimwe cyane. Hagati aho ngaho rero guhuza ibyo byombi niho tugiye kureba ijambo rivuga ngo uko byamera kose Imana izare mu buryo cyangwa se izaca inzira cyangwa izashyiraho inzira zituma isohoza isezerano nk'uko yarigennye. Imana ishimwe cyane. Uko byagenda kose, waba ubona agacu, haba hari icyerekezo, cyaba nta gihari, ariko Imana yatekereje icyo yatekereje, izare mu buryo cyangwa se izashyiraho inzira zizatuma isohoza iryo sezerano nk'uko yari isezeranije abantu bayo. Imana yacu himbazwe. Byagenze gute rero kugira ngo Mariya yisange yabyariye i Betelehemu y'i Buyuda? Turajya muri Luka ibice 2. Luka ibice 2 biravuga ngo nuko muri iyo minsi itegeko yiva kwa Kaisari Augusto ngo abo mu bihugu bye bose bandikwe. Uko niko kwandikwa kwa mbere kwabayeho Koloneli yategeka Isiriya, bose bajya kwiyandikisha, umuntu wese ajya kwiyandikisha mu mudugudu w'iwabo. Hagati yuko Imana ivuganye na Mariya n'igihe Mariya yabyariye, Imana yagiye isuramo Mariya. Inshuro imwe twavuga ni igihe Mariya ajyaga gusura Elizabeth. Bakimara guhura barasuhuzanije, hanyuma abana barumvana, Elizabeth arahanura. Yavuze amagambo meza, harimo n'iryo yavuze ngo ibi ndabikesha iki ko nyina w'umwami wanjye ngendereye. Ariko muri ubwo buhanuzi Elizabeth yahanuriye Mariya ntiyigeze amubwira ko bazabyarira i Betelehemu y'i Buyuda. Kandi ushingiye ko Mariya na Yosefu batara abigisha b'ijambo ry'Imana cyangwa se batara abigisha b'ibyanditswe, wasanga batari banafite n'igitekerezo ku byo Mika yahanuye. Ikindi Bibiri tubwira yuko Mariya na Yosefu nawe Imana yavuganye nawe, kuko biratubwira ngo Yosefu akimara kubona Mariya atwite inda nkuru yigiriye inama yo kumubenga rwihishwa. Ariko marayika aramubwira ngo ntatinye gushaka umugeni we kuko imbuto imurimo ari imbuto y'Umwuka Wera. Ibyo mbivugiye iki? Nuko ntaho Imana hagati yo gutwita no kubyara yigeze babwira ko bazajya kubyarira i Betelehemu y'i Buyuda. Hari igihe uvugana n'ikintu Imana niba ikivuze none kikazasozwa nyuma y'imyaka nk'ine, kandi ntibibe ngombwa ko yongera kugisubiramo hagati, ariko ipfa kuba yakivuze. Kuba utabona icyerekezo, kuba nta jwi runaka wumva, bye kuguca intege, kuko Imana yacu igisohoza isezerano kuba yavuganye nabo. Haleluya. Imana rero yitwa Imana kandi ishobora byose. Mu bumana bwayo igiteza ikibazo cyangwa se igiteza circumstance runaka kugira ngo isohoze ibyo yavuze. Kugira ngo Imana isohoze isezerano yanyuze mu mwami bita Kaisari Augusto. Uyu mwami ngo yarabyutse abyukana igitekerezo Imana yamushyizemo yuko akwiye gukora ibarura ry'abaturage batuye ibihugu yayoboraga. Ariko icyo gitekerezo Imana iracyagura, irambwira ngo umuntu wese ntazibaruriza aho atuye, ahubwo azibaruriza aho yavukiye.
mu yandi magambo niba utuye muri Kigali ariko ukaba uvuka i Rwamagana, bwacaga wegeranyije ibijyanye n'urugendo byose ukajya kwibaruriza hehe? I Rwamagana. Utuye i Rwamagana avuka i Kigali, ubwo wagendaga nawe azi, mwarabisikanaga. Amajyaruguru, amajyepfo nabo barabisikanaga, iburasirazuba n'iburengerazuba barabisikanaga. Tekereza urwo rujya n'uruza rero. Imana igambira ikintu kimwe gusa, kuvana Yosefu na Mariya hariya i Nazareti, haleluya, ikabageza i Betelehemu kugira ngo hari isezerano risohorezwe. Ku murongo wa 4 haranditse ngo Yosefu nawe ava i Galilaya mu mudugudu w'i Nazareti wa wundi marayika Gaburiyeli yasanzemo Mariya, ajya i Yudaya mu mudugudu wa Dawidi witwa i Betelehemu, uwo twasomye muri Mika, kuko yari uwo mu nzu ya Dawidi no mu muryango we. Umurongo wa 5, ajya kwiyandikishanya na Mariya uwo yari yarasabye wari utwite. Hanyuma ngo bakiriyo igihe cye cyo kubyara kirasohora, abyara umuhungu w'imfura, amworosa imyenda y'impinja, amuryamisha mu muvure w'inka kuko bari babuze umwanya mu icumbi. Dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Haleluya. Ntekereza ko Yosefu ari mu nzira ajyanye Mariya kwiyandikisha. Hanyuma urebe n'urwo rugendo rwa kilometero 130 Kigali Huye, ntushobora kwibwira icyo bagenze nacyo. Nta modoka zari ziriho, icyakora wenda bashobora kuba barakoresheje indogobe, ariko ushingiye ku butunzi bivugwa bari bafite byashoboka ko bagiye n'amaguru. Ntiwamenya iminsi bagenze iyo ariyo, ariko ikigaragara baravunitse. Hanyuma tekereza umubyeyi utwite inda igeze igihe cyo kuvuka agakora urugendo nk'urwo ngurwo. Buriya nibwira ko Yosefu yagiye mu mutima watekereza ngo ndageze umubyeyi i Betelehemu ryari ngo batubarure, hanyuma niturangiza duhindukire tugarukire i Nazareti, umubyeyi ari haruhukira. Na Mariya nawe yari afite ibitekerezo bye, ariko Imana muri urwo rugendo yo yatekerezaga ibihabanye n'ibyo Yosefu ari kwitekereza. Ujye nk'aba ngo ndageza Mariya ryari i Betelehemu, hanyuma ngo abyarireyo, mbe sohoza ijambo navugiye mu kanwa k'umuhanuzi Mika. Haleluya. Imana rero mu bubasha bwayo, mu bumana bwayo, mu bunararibonye bwayo, mu budahangarwa bwayo, mu mbaraga zayo nyinshi zitagira akagero, ibasha guca inzira iyo ari yo yose, ibasha gukora ikigamije icyo ari cyo cyose, ariko igasohoza isezerano ryayo. Yanyura mu muntu muturanye, yanyura mu utazi, yanyura mu gukunda, yanyura mu kwanga, yanyura mu bishaka, yanyura mu utabishaka, yanyura mu bakomeye, yanyura mu woroheje, ariko Imana nta kabuza izasoza icyo yavuganye n'abantu bayo. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Gira mugenzi wawe ngo komera. Imana rero yo turayizeye, kandi koko turayizeye, kandi koko turayizeye. Turashaka kwibaza ngo mu gihe Imana itarasohoza ibyo yavuganye nawe, hanyuma iyo tuvuze kuvugana n'Imana ntabwo iteka tuba tuvuze kuhanurirwa n'umuhanuzi runaka. Ushobora kuryama ubwawe Imana ikaguha inzozi, ushobora gusomera ijambo ugakuramo ubuhanuzi bwawe, ushobora no kugambirira planning yawe, ibitekerezo byawe, hakagira icyo wibwira, icyo ushaka kugeraho, kandi ukumva nicyo wasenga ukumva kirafasha. Imana ivugana n'abantu bayo mu buryo bwinshi. Korali ishobora kuririmba hano ugakuramo icyawe ukakigunda ukavuga ati iki ni icyanjye. Haleluya. Imana ivugana n'abantu bayo mu buryo bwinshi. Hari icyo wavuganye n'Imana, hari icyo wumvugambiriye muri wowe, humura Imana izagisohoza. Mu gihe itaragisohoza, katurebe imyitwarire ukwiye kugira. Imyitwarire ukwiye kugira ni iyihe? Tujye muri Yohana ibice 20. Yohana ibice 20. Hano muri Yohana ibice 20 tugiye kurebamo abantu batatu. Uwa mbere ni Mariya Magadalena, hanyuma uwa kabiri ni Yohana intumwa Yesu,
uwa gatatu ni Petero. Bano bantu bombi uko ari batatu turareba imyitwarire bagize mu gushaka Imana, hanyuma n'ibisubizo bitandukanye bagiye babona bitewe n'umuhati cyangwa se n'intambwe bateye mu gushaka Imana. Bibiliya mu migani iratubwira ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Donc ni etape, ni intambwe. Niba ukunda Imana it's okay, nayo iragukunda. Ariko ugomba kongeraho kwishaka, ukongeraho no kwishakana umwete kugira ngo yibone. Gukunda Imana ni kimwe, kwishaka ni ikindi. Kwishakana umwete hanyuma Imana ukayibona. Bibiliya itubwira ko kwa mbere w'iminsi 7 mu rubungabungo hatarabona Mariya Magadalena aza ku gituro, asanga igitare gikuwe ku gituro. Hanyuma yisomye muri Matayo, Mariko na Luka, Bibiliya ivuga ko ari hafi itsinda ry'abadamu 7 bazanye ku gituro. Hanyuma ngo bageze ku gituro basanga igitare gikuwe ku gituro. Mu yandi magambo Yesu yazutse, imvira arangaye. Umwe muri bo Mariya Magadalena umurongo wa 2 ariruka nkasanga Simoni Petero na wa mwigishwa wundi Yesu yakundaga, arababwira ati bakuye umwami Yesu mu gituro kandi ntituzi aho bamushyize. Icyo nicyo kibazo cya Mariya. Bakuye umwami Yesu mu gituro kandi ntituzi aho bamushyize. Bibiliya iratubwira ngo Yohana na Petero bahise bahagaruka biruka bagana ku gituro. Yohana arusha intambwe Petero amutanga kugera ku gituro. Umurongo wa 5 handitse ngo arunama arungurukamo abona imyenda y'ibitare ishyizwe hasi ariko ntiyinjiramo. Uwo ni Yohana. Arunama arungurukamo abona imyenda y'ibitare ishyizwe hasi ariko ntiyinjiramo. Hanyuma ugahagarara aho ngaho. Maze Simoni Petero nawe azamukurikiye yinjira mu gituro abona imyenda y'ibitare ishyizwe hasi nkuko Yohana yagize gute yayibonye. N'igitambaro cyari mu mutwe we kidashyizwe hamwe n'imyenda y'ibitare, ahubwo cyari kizinze kiri ukwacyo hirya. Yesu nashimwe cyane. Dufata urugero rero. Iyaba Yohana ariwe waje ku gituro wenyine, yari guhita asubirayo agatanga inkuru zivuga ngo nahageze nsanga igitare gikuye ku gituro koko, yewe nanarungurutsemo mbona imyenda y'ibitare ishyizwe hasi. Donc inkuru yari gutanga nuko yabona imyenda y'ibitare. Ariko Petero wahageze kuko yateye intambwe iruta iya Yohana, ntarungurukemo gusa ahubwo akinjira, abonye ibintu bibiri. Abonye ya myenda y'ibitare ariko abona n'igitambaro ngo cyari kizinze neza gishyizwe hirya ukwacyo. Yesu ashimwe cyane. Umuntu rashobora kugera kuri ino mva akabona ibingana n'intambwe yateye. Yohana abonye ibingana no kunama nyine. Petero nawe abonye ibingana no kwinjiramo. Hanyuma biratubwira ngo nicyo cyatumye na wa mwigishwa wundi wabanje kugera ku gituro nawe yinjira, abibonye yizera ibyo yabwiwe na wa mugore, kuko bari bataramenya ibyanditswe bakwiriye kuzuka, maze abigishwa basubirayo bajya iwabo. Abigishwa basubirayo bajya iwabo. Hejuru ikibazo Mariya afite nuko bakuyemo umwami Yesu akaba atazi aho bamushyize. Mu yandi magambo ntabwo Yohana na Petero basubije ikibazo Mariya afite. Yego? Hanyuma ngo basubirayo. Bajyanye iki? Amaso yabo yabonye imyenda, hanyuma bisubiriyeyo. Nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazagira gute? Bazamba. Mu gihe Imana cyangwa se mu gihe ukirindiriye ko Imana ikora ibyo yavuganye nawe, ikiriho ni kimwe: shaka Imana kurusha uko wayishakaga ejo hashize. Yesu nashimwe. Shaka Imana uyu munsi kurusha uko wayishakaga ejo hashize. Bibiliya itubwira kuri Mariya rero, umurongo wa 10 mwanditse ngo ariko Mariya yari ahagaze ku gituro arira, akirira runama, arunguruka mu gituro, abona abamarayika 2 bambaye imyenda yera bicaye, umwe ku musego n'undi ku mirambizo, aho intumbi ya Yesu yari yarashyizwe. Duhereze Imana yacu cyubahiro. Mbega yamva abandi babonyemo imyenda gusa, yabonekamo n'abamarayika. Ariko abamarayika babonwa nande?
babonwa n'uwashatse imana kurushaho, babonwa n'uwateye intambwe runaka, kuko imana ikunda abayikunda kandi abayishakana umwete bazayibona. Noneho ikintu nkundira imana ni uko itajya yirengagiza umuhati wacu tuyishakana. None tekereza Mariya yagize kurara adasinziye neza, arimo atekereza ibyo kujya kureba inomva ya Yesu. Akora urugendo mu gitondo, agerayo asanga imvura arangaye, arongera akora urundi, arahindukira aza kubibwira Petero na Yohana. Petero na Yohana birutse, nawe ntiyacika intege, wenda ngo avuga ati n'ubundi ndananiwe, inkuru baza kuzana niyo ndi bufate. Arongera akora urugendo asubirayo. Hanyuma ntushobora kumenya nimba yarahuye nabo bataha, yarabisikanye nabo, cyangwa se barasize yageze kumva. Ariko biratubwiye ngo ageze kumva akomeza guhagarara aho ngaho, akomeza kwibaza ibyabaye, uko abyibaza niko arira. Arangije ngo arongera arasubira, ajya kumva Yesu, arongera arungurukamo. Imana ibonye umuhati wa Mariya ntiyabona imyenda gusa, abonamo n'abamarayika. Abo bamarayika batera intambwe baganira nawe, ngo baramubaza bati mugore urarizwa n'iki? Umva igisubizo yabahaye, nuko bakuyemo umwami wanjye, nanjye sinzi aho bamushyize. Mbega intego ya Mariya si yo kuvugana n'abamarayika, nta kindi ashaka kumenya aho Yesu yashyizwe. Haleluya. Mu yandi magambo, Mariya yari afite intego. Bwira mugenzi wawe ngo jya usengana intego, jya usengana intego. Haleluya. Amaze kuvuga ayo magambo, cyangwa se amaze kuganira nabo, Mariya ngo arakebuka. Hanyuma ijuru ribonye Mariya atanyuzwe n'ibyabaye byose, ribonye imbaraga yashyizemo, ribonye umwete yashyizemo, rirebye ijuru yaraye, rirebye urugendo yagenze, rirebye amarira ari kurira, kandi ribonye ko atanyuzwe n'abamarayika icyo bamubwiye, ko ashaka umwami Yesu ngo amenye aho bamushyize. Ijuru rifata icyemezo cyo kumwereka Yesu nyirizina. Bibiliya iratubwira ngo akimara kuganira n'abo bamarayika ngo yarakebutse. Agikebuka ngo abona Yesu ahagaze nka hariya mu nguni. Ngo ariko Yesu ntiyahita amwiyereka wese, abanza nko kumujijisha. Mariya ngo amubonye ahita amwitiranya n'umutware w'agashyamba, kuko Yesu yaramubajije ngo wa mugore we urarizwa n'iki, urashaka nde? Mariya ngo amwitiranyije n'umutware w'agashyamba, aramutinyuka. Biravuga ngo abakiranutsi bashira ubwo bakamera nk'intare, ngo ariko umunyabyaha agira gute? Nyine barahunga. Aramutinyuka, aramubaza ngo mutware, niba ari wowe umukuyemo, tujyane unyereka aho umushyize, nanjye mugarure mu mwanya yahozemo. Imana ishimwe cyane. Umwe mu batekereje aravuze ngo Mariya yagize icyifuzo kimurusha imbaraga mu buryo buri fizike. Ushingiye ku mbaraga yatakaje agenda agaruka, ushingiye ku mbaraga z'abadamu, ntabwo yari kubasha gufata umurambo wa Yesu ngo awukubite ku bitugu cyangwa awuheke awugarure mu mwanya wayo. Ariko nimuhumure, Imana ishoboza uwo yahamagaye. Ikibazo si imbaraga, ikibazo si ubushobozi. Iyo iguhamagaye ukemera ugatera intambwe, iragushoboza. Dawidi akica Goliyati, iragushoboza inyanzi igacikamo kabiri, iragushoboza Yorodani ikaguhunga, iragushoboza. Haleluya. Imana igira gute? Iragushoboza. Bibiliya iratubwira ngo Mariya amusubiza gutyo, Yesu abona ibintu birakomeye. Hari igihe umuntu asenga Imana, ijuru naryo rikabona ko ibintu bitoroshye. Haleluya. Noneho rero ibintu birakomeye, ijuru rifata icyemezo cya burundu cyo kumwereka Yesu, nta kumujijisha, nta kumugira gute, cyo kumwereka Yesu nyirizina. Haleluya. Hanyuma ngo Mariya akiraho, Yesu yaravuze ngo intama zanjye ndazizi, muri Yohana 10, nzifashe mu kiganza cyanjye, zumva ijwi ryanjye kandi zikankurikira. Mariya akimara kumva ijwi rya Yesu, Yesu amuhamagaye nyine nka Yesu. Rero ngo Yesu aramubwira ati, umurongo wa 16, Mariya. Mariya nawe ngo ahita amenya neza umuhamagaye uwo ari we, arahindukira amwita mu Ruheburayo ati Rabuni, risobanurwa ngo databuja. Njya nibaza ari nkawe Mariya, urimo ushaka Yesu muri ubu buryo, ukumva Yesu araguhamagaye. Haleluya. Mariya amenya neza ijwi ry'umuhamagaye, amwita mu cyubahiro kimukwiriye. Hanyuma Mariya barashubijwe. Noneho Mariya akimara gushubizwa yahinduriwe izina. Abamarayika bamuhamagaye ngo wa mugore we urarizwa n'iki kandi urashaka iki?
Yesu bwa mbere nawe ataramwishurira yamubwiye ngo wa mugore we urarizwa n'iki kandi urashaka nde? Ariko Mariya agiye gusubizwa ntakitwa wa mugore, nta gifite izina ritazwi, ahamagarwa mu izina ryiwe, arabwirwa ngo Mariya. Njya nkunda kubwira abantu ngo senga kugeza ubwo hagira ikintu gikoreka gifatika kigaragarira amaso y'abantu. Be Imana uhindurwa kwitwa wa mugore, uhindurwa kwitwa rya zina ritazwi, uhamagarwe mu izina ryawe bwite. Imana ikuremera amateka adasanzwe. Mariya barasubije. Mariya ntekereza ko yagize amatsiko menshi, ajya nko gutera intambwe ngo asingire Yesu amuyambire. Yesu atamubwira ati atasiyo winkoraho kuko ntabwo ndagera kwa data. Icyakora ngo uhaye ubutumwa, genda ubwira abigishwa banjye ko nzababanziriza hahandi nk'uko twabisezeranye. Mariya aba uwa mbere mu baremwe n'Imana, mu bafite umubiri n'amaraso bo kumenya neza ko Yesu ataheranywe n'urupfu, ahubwo ko yatsinze urupfu. Kandi kubw'umuhati yagize aba uwa mbere mu gutangaza ubutumwa bwiza, aribwo yuko Yesu yazutse. Twikirize ngo amina cyane. Gira mugenzi wawe ngo icyama ukagira umutima nk'uwa Mariya. Icyama ukagira umutima nk'uwa Mariya. Nimuze dushaka Imana. Yesu nashimwe cyane. Nkunda abankunda kandi abanshaka umwete bazagira gute? Bazamona. Tujya kwibaza ikibazo hanyuma tugisubize dusenga Imana. Tugiye kwibaza ngo mbese kuki Imana rimwe na rimwe iyo urebesheje amaso yacu ugatekereza no mu bwenge bwacu, kuki hari igihe Imana itinda gusohoza isezerano ry'umuntu? Urugero, ushobora kurwara none ukazakira ku cyumweru kindi, si minsi 7 uciyemo, ariko Imana igukijije ifite n'ubushobozi bwo kuba yagukiza ejo kuwa mbere. Siko biri? None kubera iki iyo minsi 7 igishira? Icyo gihe kirimo hagati kubera iki kiba? Igisubizo kamuvuga ngo Imana ibishaka gukora ikiruta icyo yagakoze wa munsi watekerezaga. Mu yandi magambo, niba Imana idakoze ikintu none, umutima wawe uzibwiye ati buri Imana igambiriye gukora ikiruta icyo yagakoze none. Reka tubirebe muri Yohana ibice 11 hanyuma dusenga. Yohana ibice 11 nibijyanye n'inkuru za Lazaro, ngiye kugerageza nzivuge nihuta hanyuma dusenga Imana. Tunganira Imana undasiba juhoru isenga kandi uyumvire jubana nabayo jufashe indushyi ntusibe na rimwe kuyikorera. Dusome Bibiliya itubwira ko hariho umuntu wari urwaye witwaga Lazaro w'i Betaniya, ikirorero cy'iwabo wa Mariya na Marita mwene se. Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge akabihanaguza umusatsi we. Musaza we w'uwo ni Lazaro wa wundi wari urwaye. Nuko bashiki batuma kuri Yesu bati databuja ukunda ararwaye. Iyo rero ubona umaze igihe mu kigeragezo, shitani ajya gusura n'amajwi atandukanye. Kavuga atari ku bundi wowe buri Imana usenga urayizi cyangwa yirakuza? Undi gusenga kwawe wumva ko arageze ku Mana? Ese ubundi Imana yakumva ite kandi uri umunyantege nke? Mu yandi magambo, shitani agerageza kuguca intege akoresheje amagambo. Ari abagusuye bakuganiriza, ari ibyo uryama ugatekereza, aca umutima wawe intege mu buryo bwose bushoboka. Ariko ibyo bibazo byose shitani abakubaza cyangwa gutera kwibaza bifitiye igisubizo muri ino nkuru. Bibiliya iratubwiye ngo Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge akabihanaguza umusatsi we. Mwibuke icyo Yesu yavuze kuri uno mudamu mu gihe abigishwa bari bavuze ko ari amavuta apfuye ubusa. Yaravuze ngo ateguje umubiri wanjye
arakomeza aravuga ngo kandi aho ubutumwa bwose buzavuga uyu mudamu azibukwa. Iki kigaragaza ko hagati ya Yesu n'uno muryango bari bafitanye umubano watuma Yesu atamwibagirwa. Ariko Yesu akimara kumenya yuko musaza wabo arwaye, arabasubiza ngo iyo ndwara si yo kumwica, ahubwo niyo guhimbarisha Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Asibira iyo ngiyi iminsi 4. Hanyuma ikindi, shitani nakubwira ko gusenga kwawe kutumvishe cyangwa kutumviswe, jya umuha kino cyanditswe. Gusenga kw'abantu badamu kwarumviswe kuko batumye kuri Yesu, Yesu nawe arabasubiza, babona igisubizo cyo gusenga kwabo. Arangije rero abasubiza atyo, ariko ngo asibira iyo yarari hashira iminsi 4. Umurongo wa 5, Yesu yakundaga Marita na mwene se na Lazaro. Bibiri navuze ko Yesu yabakundaga. Mu yandi magambo rero uko Yesu atagukunda, si nuko atakuzi, si nuko atakwitayeho, si nuko atakumvise, ahubwo rindira hari icyo ashaka. Hari icyo ashaka. Arashaka iki rero? Arashaka gukora ikiruta icyo yagakoze none. Gitegereze witonze kandi uciye bugufi, ubwira shitani icyo nzi neza ni kimwe. Korari Yihuye yaravuze ngo nzi neza kutabeshya, Mana ntubeshya. Nzi neza yuko udatinda, Mana ntutinda. Amagambo ntiyakora isezerano ry'Imana. Igihe kirekire nticyakora isezerano ry'Imana. Igihe yagennye ubwayo, haleluya, uzabona ibyo Imana ikora. Bibiliya iratubwira ngo nuko hashize iminsi 4, Yesu maze iyo minsi ishize abwira abigishwa bati dusubire i Yudaya. Abigishwa be baramuhakanira, barambwira ngo amambere bari bagiye kuduterera y'amabuye, niki gituma tusubirayo? Aravuga ngo Lazaro inshuti yacu arasinziriye, nanjye ngiye kumukangura. Barambwira bati niba asinziriye, kuko bahise batekereza gusinzira kw'ibitotsi, azicura. Nta mpamvu yo gushyira ubuzima bwacu mu kaga ku muntu usinziriye gusa, igihe kizageraho yicura. Arangije ngo abona ibyo batekereje, niko kuberurira arababwira ngo Lazaro yarapfuye, nanjye nezerewe ku bwanyu kuko ntari impari, kugira ngo noneho mwizere nimuze tujya aho ari. Ngiki kintu cya mbere cyatumye Yesu atajya gukiza Lazaro akiriho, cyangwa atamuzura ku munsi wa mbere agategereza iriya minsi yose. Yashaka gukoresha iyo circumstance ngo azamure kwizera ko abigishwa kugere ku kigero gishyitse, natwe ubutumwa buzatugereho. Yesu ashimwe cyane. Nanjye nezerewe ku bwanyu ko Lazaro yapfuye ntahari, nimuze tugende, hanyuma icyo nkora kiratuma mugira kwizera gushyitse. Twikirize ngamina cyane. Barangije baragenda, ariko ntibahitiye kwa Marita uwo mwanya, ahubwo bageze nko hafi, kamfata wenda nk'urugero, kwa Marita ari nka hano, hanyuma hano haraguru kuri arena, Yesu ahageze arihagararira. Abagumye hafi aho ngaho mu gasantere kari gahari. Hanyuma mu bushobozi bwe n'ubumana bwe yakoze igituma Marita amenya neza ko Yesu ari hafi aho ngaho. Marita ahitaza ngo yikwita ku birenge bye, aravuga ngo databuje iyo haba, musaza wacu ntaba yarapfuye. Bagirana ikiganiro murakizi, avuga ngo niwizera ubona ubwiza bw'Imana. Hanyuma birumvikana ko nabaho muri ako gasantere bahise baza kugota Yesu ngo bumve ibyo Yesu avuga. Arangire kuganira na Marita, Marita aragenda asanga mwene wabo Mariya amujya mu matwi. Bibiliya ikatubwira ngo kwa Mariya na Marita hari abayuda bari baje ku kiriyo, haleluya. Arangije ngo amujya mu matwi arabwira ngo umwigisha yaje kandi aragushaka. Mariya nawe arangire ngo ahita asohoka yirukanka, nta muntu abwiye aho agiye kureba Yesu. Hanyuma ngo abaje bose ku kiriyo babonye asohoka yiruka, ngo bakeka yuko agiye kuririra ku gituro. Bahita nabo barahaguruka, umukuru n'umutoya bose ngo baramukurikira, babona siho agannye aho Yesu yarari. Bwira mugenzi wanjye ngo Yesu yari arimo agwiza abahamya. Yesu yari arimo agwiza abahamya. Yari arimo agwiza abahamya. Icyo Yesu yashakaga muri Yohana 9, Yesu yari yakirije wa muntu wavutse ari impumyi. Ariko abantu benshi ngo bagira gushidikanya, ngo bakibaza ngo uyu se niwe cyangwa si we.
ngo n'abafarisayo kugeza ubwo batumye ababyeyi biwe bakamubaza ngo umwana wanyu yavutse ari impumyi koko, baravuga ngo ni umwana wacu kandi yavutse ari impumyi, ariko igitumye areba ntitukizi. Mu yandi magambo, Yesu rero hano yaragambiriye gukora ikintu gifite abazagihamya kandi ari benshi, kugira ngo ace kwa gushidikanya no kujujura n'amagambo ngo mbese niwe cyangwa si we, abantu bose bamenye ko ari we noneho. Haleluya! Hanyuma umwami Yesu amaze kubona abahamya bagwiriye, ari abari baje mu kiriyo, ari abari aho ngaho, ari abigishwa be, arangije arabaza ngo mbese mwamushyize hehe cyangwa se mwamushyinguye hehe? Hanyuma bamujyanayo. Tudatinze ageze aravuga ngo nimukureho iki igitare. Marita ati reka reka, ubu yatangiye kuzana umwuka utari mwiza kuko amazemo iminsi ingahe? 4. Urumva ko mu by'ukuri yari yapfuye. Hari n'abahamya babihamya koko, nta muntu ushobora gushidikanya ko atapfuye koko. Hanyuma ngo arangije umurongo wa 41, nuko bakuraho igitare. Yesu arararama aravuga ati data ndagushimiye kuko unyumvise, ubwanjye narinzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari we wantumye. Haleluya! Niba ari ikintu kinezeza, Yesu nta gushidikanya yari afite ku mibanire ye n'Imana. Ubwanjye nzi neza yuko usanzwe unyumva. Hari igihe umukristo ageramo akumva nta kintu na kimwe gishobora kumukoma, gishobora kugira icyo kimutwara, akumva ko mu by'ukuri arinzwe koko. Ukabyumva, wagenda ukabyumva, wawicaye ukabyumva, wapfukama ukabyumva, ukumva Imana iri hafi yawe. Iki gihe aba ari cyiza. Arangira ngo ibi mbivugiye kubw'abantu bangose kugira ngo bizere yuko ari we wantumye. Mu yandi magambo, cyari ikimenyetso kigomba gukura gushidikanya mu mitima y'abari bahari, bakamenya neza yuko Yesu ari we Mesiya. Hanyuma ngo arangije, amaze kuvuga ibyo, arangura ijwi rirenga ati Lazaro sohoka. Uwari upfuye arasohoka, azingazingiwe mu myenda amaguru n'amaboko, n'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu arababwira ati nimumuhambure mumureke agende. Dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Imana tuyikomera amashyi menshi cyane. Imana tuyikomera amashyi menshi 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 cyane. Imana yacu ibanze cyane. Haleluya! Imana ni nziza, kandi Imana ni nziza, kandi Imana ni nziza. Hanyuma ngo arangura ijwi rirenga. Wakwibaza ngo niki cyatumye Yesu arangura ijwi rirenga? Mutware n'ubushobozi bwe yashoboraga kuvugira mu mutima bakabona Lazaro gusa ari maze. Icyo cyarashobokaga. Icya kabiri, yashoboraga kuvuga ijwi ritoya ryakumvwa n'umuntu uri muri metero imwe imbere n'inyuma cyangwa se iburyo n'ibumoso, abandi ntibaryumva. Ariko ngo ararenga, arangurura ijwi rirenga, aravuga ngo Lazaro sohoka. Umwe mu bagerageje gutekereza impamvu yaravuze ngo icyatumye arangura ijwi rirenga ngo byatewe n'umubare w'abantu benshi bari bahari, kugira ngo n'uririye inyuma muri metero 100 yumve neza ko hari ijwi rya Yesu rihamagaye Lazaro. Hanyuma hato Lazaro nasohoka, ntibagire ikindi kintu batekereza cyaba gitumye Lazaro asohoka, ahubwo bazirikane mu mitima yabo ko asohotse ku bwa komande yahawe muri ryajwe. Haleluya! Hanyuma ngo Lazaro amaze gusohoka, ibyo bibaye biratubwira ngo benshi mu Bayuda bari baje kwa Mariya, babonye icyo akoze baramwizera. Intego no kwizera Yesu. Buriya nta wamenye ikizaba mu gihe Imana izagutabara. Icyambere izamuriramo kwizera kwawe. Icya kabiri n'ubuhamya bwawe burafatika. Icya gatatu n'abantu bazi ibyawe bamenya neza ko usenga Imana koko. Hanyuma ngo mubaraho havuyemo amatsinda abiri. Itsinda rya mbere ritaryizera Yesu, ngo ariko irya kabiri rijyana amagambo ngo ariko abandi bo muri bo bajya ku bafarisayo barababwira ati, bababwira ibyo Yesu yakoze. Hari igihe abantu bajyana amagambo
bibwira ko bakurangije, cyangwa se bibwira ko bakoze ikintu kidasanzwe, ko bati noneho birarangiye, ake kararangiye. Ariko burya n'ayo magambo Yesu ajya yakoresha kugira ngo yamamaze ibyo ashaka. Ushobora kukuvuga bati ukumva ubwawe wararangiye, byararangiye, ariko nabyo hari icyo Imana inyuramo ikabikora. Pawulo yaravuze ngo kubizera Imana, Imana ibasha gufata icyo abantu babona ko ari kibi ikagihinduramo ishimwe. Umva ayo magambo rero icyo yabyaye. Abatanzi bakuru n'abafarisayo bateranya urukiko, barabazanya bati tugire dute ko uwo muntu akora ibimenyetso byinshi. Haleluya! Bwa mbere barashidikanyije ngo ntabwo ari wabikoze, ariko hano noneho bahita bateranya inama igitaraganya ngo tugire dute ko uwo muntu akora ibimenyetso byinshi. Amagambo y'ababandi yatumye n'abafarisayo nabo bizera ko Yesu akora ibimenyetso byinshi kandi badashobora guhakana, bituma bateranya urukiko kenshi, birukansa urupfu rwe, hanyuma ducungurwa gutyo, dushimira Imana yacu tuyihereza icyubahiro. Ku muntu rero w'Imana nta kintu na kimwe Imana itabyaza umusaruro. Tugiye gusenga Imana, duhamagare mwarimu adufashe gusenga Imana. Hari icyo wumva wasengera Imana wasenga, hari icyo wumva wasengera, hari icyo wumva wabwira Imana, hari icyo umaranye iminsi, hari icyo wumva ugambiriye. Uyu niwo mwanya wo kukibwira Imana. Wigire hejuru mu mwanya wawe, utanga icyo cyifuzo, natwe dutange komande. Umunsi bizakoreka abantu bazamenye neza ko twavuganye n'Imana. Karibu dusenga Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe kandi ubwami bwawe buze. Amen. Turashimira Imana yandikishije ijambo ryayo kugira ngo natwe twunguke, kandi muri iryo jambo igenda itwihishurira. Imana igenda itwihishurira, hanyuma twumvise imirimo Yesu yakoze. Bivuze ngo nta buryo na bumwe bubaho, nta tekinike n'imwe ishoboka yabuza Imana gusohoza ibyo yavuze. Nubwo amagambo yaba menshi, ibibazo bikiyongera, meme nubwo Satani yakwizira, ijambo Imana ivuga ririhagije kugira ngo risohore. None dusenze dushima Imana ko yashyizeho uburyo ubwo tutamenya kugira ngo isohoze isezerano yavuganye n'abantu bayo. None hari bene data bafite ibintu bumva babwira Imana. Yewe ubwanjye namenya, ariko umwuka urondora byose arabizi. Turasenza ngo ibyo bintu wavuganye nabo, ibyo byifuzo bafite, Imana ibisohoresha umwete wayo, uko niwe nyiri gusubiza kose. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu abahe umugisha. Dukomere Imana amashyi ku bw'ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Imana ni nziza, Imana ni nziza, kandi Imana yaduhaye kuyimenya. Twamenye Imana. Hari uwaririmbye aravuga ngo kubimenya nibwo buzima. Yesu ashimwe. Yo mpamvu korara amahoro ivuga ngo mbonye ijuru rishya, buri munsi bihora bihinduka, ko twamenye Imana. Reka twongere tuyikomera amashyi, tuyishimire. Ni Imana nziza, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana itareba ibikugose. Hari igihe umuntu aba afite ibintu bimugose, akavuga ati aha ngaho uyu murongo sindi buwurenge, ariko ajya kubona mu gitondo tewe niwe wigize abiririmba ngo bukongera bugacya, n'ejo bukagera gute bugacya. Atari uko umwanzi abyishimiye, ahubwo bugacya, n'ejo bukagera gute bugacya. Imana ihabwa icyubahiro. Tugiye rero gutanga icya 10 n'amaturo, hanyuma kugira ngo dukorere Imana. Gukorera Imana ni byiza, hanyuma dutanga n'amaturo yo gufasha abakene. Mu bantu bashonje, nubwo mubona ngaragara nk'udashonje, ariko nigize gusonza igihe gito kingana n'imyaka 2, cyakora urumva ko atari myinshi kuko hari abayirengeje. Nashonje imyaka 2 ariko inzara ndayumva. Uzi ko inzara ikubuza gusinzira, karara ukora imibare, ugakora imibare niba uzajya kwa Mafiye ejo mu gitondo, ejo ukavuga uti nzajya kwa Dion, ejo ukavuga uti nzajya kwa Berite, imibare ikaba myinshi.
kandi umuntu ushonje aho ageze hose ararya, nta kuvuga ngo mu kanya nariye, kuko uri kugira ngo ubibike mu nda uvuga uti mu kanya ushobora kubibura. Rero nituvuga ituro ry'abakene ujye wigomwa ayo wari kujya kunywera kofi, muntega amatwi ko ntabwo ibyo mvuga ndabizi, ntabwo ndi kubasetsa. Mwigomwe ayo mwari kunywera kofi hariya haruguru cyangwa hariya hirya kwa Rando, hanyuma dufashe abakene nabo uyu munsi baze kubona ineza y'Imana. Si byo se? Buse turirimbye abantu bashonje tukabwiriza bashonje, ntacyo byatumarira. Besaleri mutambuke, hanyuma sabe Madamu Muneza aze ashima Imana kuba bagiye gukora uwo murimo mwiza wo gutanga icya 10 n'amaturo ndetse no gufasha abakene. Cy'abakene ni iki? Justine ndebera nkibereke neza. Ni iki cyo hagati kidasa n'ibindi, ariko Imana igira neza. Sikiba yabatoranyije ikibo cyiza cy'umweru. Imana ibaho umugisha, hanyuma mukorera Imana nta gihombo kirimo, ngo ubikora neza azagira gute? Azabigororerwa. Imana ibaho umugisha. Mbasabe muhaguruke mwakabyaramwe, muhaguruke dusenge Imana duhagaze. Yesu abaho umugisha. Uwiteka Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka kandi Mana ya Yakobo, turagushimiye kubw'ibyiza byawe byose duhema kutwereka. Turakwinginze Mwami w'abami, muri aka kanya tugiye gutura amaturo Mwami, umanuke Mwami w'abami, bigaragaza inyagura ku ngoma, uduhe imbaraga zo kugukorera Mwami w'abami, kuko imirimo y'abera izibukwa nyagura ku ngoma. Ureke Mwami w'abami yaba amaturo asanzwe ndetse n'icya 10, Mwami w'abami n'amaturo y'abakene, Mwami w'abami wigaragaze ko Imana ishoboye byose. Uduhe umugisha nyagura ku ngoma, n'atabafite nyagura ku ngoma ubahereze Mwami ibyo gukora ku Imana ibishoboye, ngo ukomeze uganze biyerekane imbaraga zawe nyinshi zigaragare hano hantu, mu izina rya Yesu Kristo twambaje twizeye, amen. Isezerano ryatinda, amaherezo rizasohora. Nawe isezerano ryatinda, amaherezo rizasohora. Naho isezerano, nawe isezerano ryatinda, amaherezo rizasohora. Reka kurambirwa, reka kurambirwa ibyo yakubwiye, ntabwo bizahera, ntibizahera, n'ukuri bizasohora. Reka kurambirwa, reka kurambirwa nibyo yakubwiye, ntabwo bizahera, ntabwo bizahera, ntibizahera, n'ukuri bizasohora. Shuti reka gutinya, umuraba mu nyanja, Imana yacu izatuma wambuka ugere hakurya. Shuti reka gutinya, umuraba n'ibibazo, umuraba mu nyanja, Imana
twizera izatuma wambuka ugere hakurya ugere hakurya nshuti reka gutinya tutireka gutinya umuraba mu nyanja Imana izatuma wambuka ugere hakurya ugere hakurya reka kurambirwa reka kurambirwa nibyo yakubwiye ntabwo bizahera ntibizahera n'ukuri bizasohora reka kurambirwa reka kurambirwa nibyo yakubwiye nibyo yakubwiye ntabwo bizahera ntibizahera n'ukuri bizasohora kumara iminsi ubabaye wiganyira wihete ntabwo bizakuraho icyo Imana yavuze Imana ntihemuka Imana ntihemuka kucyo yavuze isezerano ryayo n'ukuri bizasohora kumara iminsi ubabaye ufite agahinda kenshi wiganyira wihete ntabwo bizakuraho icyo Imana yavuze Imana ntihemuka Imana ntihemuka kucyo yavuze isezerano ryayo n'ukuri bizasohora isezerano yakubwiye isezerano ryayo n'ukuri bizasohora isezerano ryayo